Imana muzayisubiza iki mwa banyapolitike mwe mubuza bagenzi banyu kuvuka ngo baboneze imbyaro, mugenda mushuka abaturage, mwosha abaturage, mubesha abantu ngo baboneze urubyaro? Kuki mwe batababoneje? Ni ukuvuga b'icyo gihe nta bwenge bari bafite? Ababyeyi banyu ko batababoneje, wowe ushobora kuba uri uwa mbere, uri uwa munani, uwa 10, uwa 20, kuki ababyeyi banyu batababoneje? Ubu banyapolitike mwe n'abandi banyapolitike bagenzi banyu barabashuka bakababesha ngo muboneze urubyaro, mwumva ari byo? Mwitekerereze ibyanyu, biba ubuhanga bubashongonokamo, mureke kugendera ku bitekerezo by'abandi hirya no hino ku isi babashuka ngo mube bake, noneho ejo bazashobore kubigaruriza no kwigaruriza ibihugu byanyu. Murebe kure, amenyo ni 32 mu kanwa, birumvikana. Kuki Imana yayashyizemo, ntiyashyiramo make cyangwa ishyiremo menshi? Ni ukuvuga Imana yamenye ko ari yo akwiriye kubamo. Namwe banyapolitike mwe, Imana impamvu ivutsa abantu benshi na n'ubu kuva mu iremwa, kuva ku bwa Adamu na Eva, ifite impamvu yayo, kuko gupfa bibaho, abo barapfa bakagenda, abandi bavuka gutyo, ni ugusimburana kuri iyi si. Mwa banyapolitike mwe, mureke abandi bana bavuke babeho, nabo baze barebe isi uko ibaho, ahubwo mukore iteganyamigambi n'igenamigambi ry'uko babaho, kuko mwarize muraminuza, mufite ubwenge, ubuhanga n'ubuhinga butandukanye. Umwana ajya avuka mufungure konte, mumushyireho ubwiteganyirize bwa zabukuru ze, umubyeyi yashyireho amafaranga, na leta n'umuterankunga w'imbere mu gihugu n'uwo mu mahanga, hanyuma izitwe konte y'umwana arangije amashuri cyangwa amaze gufata irangamuntu, izamubere pansiyo ye n'ishoramari rye, ashora imari nawe azabe Bill Gates, azabe umuherwe mu bandi bose ku isi. Ariko umuntu ajya avuka yivukire, barabashuka mwe iyo bababoneza urubyaro, namwe ntimuba muri abategetsi, ntimuba mutegeka ibyo, rwose ubategeka ngo mutegeke ibyo ngibyo byo kuboneza abagabo urubyaro cyangwa abagore, arabashuka rwose. Yabagiriye inama zitari zo, ntabwo izo nama zituruka ku Uwiteka Imana yeza imyaka, iteza amajoro n'amajuru kubaho, amanywa utayirengagije, none Imana igwisha imvura, izana izuba, izana imbeho, imiyaga, byose ibyatsi bikamera, ibimera bikamera, tukabona ibyo kurya. Twiga uburyo twakongerera ibyo kurya, n'ibyo kunywa, mu byo Imana yeza, n'ibindi tutekereze ibyo twavumbura byagirira abantu umumaro, ariko abantu bose babeho nk'uko natwe twifuza kubaho. Kuki mujya kwivuza ngo mureke gupfa ngo murambe? Kuki mwe mubuza bagenzi banyu kuvuka? Ubwo bavutse mwabavura se? Mwabavuza se? Mwabagurira imiti se? Mwabitaho se? Mwabigisha amashuri abanza n'ayisumbuye ku buntu se? Mwabagabanyiriza se kaminuza? Murashukana mwa banyapolitike, mwebwe mushuka bagenzi banyu ngo bareke kuvuka, baboneze imbyaro, ababyeyi abanyarwanda n'abanyafurika ngo baboneze urubyaro. Ntabwo ari byo. Ubwo bwenge buva iyo kure, mu bwitandukanye nabwo. Mujye mubaza perezida wa Ruda neza, abarizwa kuri w3.ruda.tike no ku nomero ya telefone agasaraba 250 78 34 28 622. Muzubahirize amategeko y'Imana nimba mwemera ko ari amategeko y'Imana 10, nimba mutayemera mwe. Mukurikize ibyanyu, ariko nimba mwemera amategeko y'Imana rwose mwubahiriza ibyo, abazabirengaho muzibonera, kandi Imana izabateza imyuzure, imitingito itigise izo nyubako zanyu mwumva ko mukize ziteberere mu butaka, imyuzure birengere, birenganeho, bitware, noneho bihirimange, bizimangatanye n'ibimenyetso ko higeze kuba inyubako. Noneho ubukene buzabatera, intambara z'urudacya zizabatera, muzasubiranamo, muzaryana, muzicana, nubwo muzaba muri bake, abandi mwarababoneje mu rubyaro, mu bushashi, mu nkingo cyangwa mu miti mutera abantu, abize n'abatarize, mubashuka, mubuza abandi bantu kuvuka ngo bivukire nabo bazaze babasimbure. Mwabategetsi mwe, mwumva nimuboneza abaturage ngo bareke kuvuka, muboneza imbyaro, muba mwumva muzasimburwa na bande? Muzansubize icyo. Ndi umunyapolitike mwiza, Barafinda Sekikubo Fred, perezida wa RUDA, perezida nyaperezida, perezida w'Abaruda 10,200,000 mu Rwanda hose mu turere 30, perezida nkaba na fondateur wa RUDA, nkaba n'umunyamategeko wa RUDA imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga.